usanga bamwe bibuka kuyirya kubera yuko bariye wenda nk'ibintu nk'amavuta, amafiriti cyangwa se kuko aho bagiye kurira bayiteguye. Ariko se uramutse ufashe umwanzuro wo kuvuga ngo buri munsi nzajya njya salade, wanashaka ukagira rimwe mu mafunguro ufata ku munsi ryihariye, haba mu gitondo cyangwa ku manywa, kuko buriya nijoro ubwo ntabwo ari byiza kwafata salade cyane cyane irimo leti, kuko bishobora kubangamira igogorwa. Byagenda bite mu mubiri wawe uramutse uriye salade buri munsi? Muri kumwe na Biramahire François Jasu, reka ngushimire ko ukurikiye iki kiganiro. Nkwibutsa subscribe niba utarayikora, gukora like, share na comments kuri buri video tuba twashyizeho, kuko ni umusanzu ukomeye cyane ubuduhaye. Salade ni byo kurya bidatetse. Icyakora hari igihe rimwe na rimwe wakwifashisha ibiri semi-cuit, no kuvuga ngo byanjijwe ku muriro akandi gatoya, nk'imiteja, nka poivro cyangwa se ibindi byose ubona ukeneye kubanza kuvanamo ikibisibisi. Kuyirya buri munsi byagirira akamaro gatandukanye umubiri wawe. Salade ibonekamo amafibre ari naturel cyangwa se y'umwimerere. Iyo buzwe fibre ni utuntu twavuga yuko ari nk'utugozi, nk'utuzi. Ibi ngibi bikaba bigirira akamaro cyane cyane igogorwa. Ni ukuvuga ngo igihe urya salade buri munsi ntabwo wagira ibibazo by'impiswi, ibibazo by'impatwe, ibibazo byo gutumba cyangwa se kuzana ibyuka mu nda, kubera yuko izo fibre niko kamaro kazo kubikurinda byose. Ikindi kandi izo fibre zituma umubiri wawe ugabanya cholesterol mbi. Iyi cholesterol mbi bivuze yuko niba itabaye nyinshi nta no kuzagira ikibazo cy'uko wagira isukari nyinshi mu maraso. Isukari nyinshi mu maraso nayo ivuze kuba warwara diyabete. Mu yandi magambo, niba isukari mu maraso yagabanyutse, cholesterol nayo ikaba yagabanyutse, igogorwa rikaba ririmo rigenda neza, bifitiye akamaro kanini umubiri wawe. Si ibyo gusa, kuko izi fibre zinafasha mu kurinda zimwe mu ndwara nka kanseri zo mu mara, kanseri y'amabere, kanseri yo mu kanwa, mu muhogo ndetse n'iyo mu rwungano ngogozi muri rusange. Si ibyo gusa bizakumarira, n'urya salade buri munsi bizagufasha kuringaniza umuvuduko w'amaraso, ndetse kandi bizatuma umutima wawe ubasha gutera mu buryo bukwiriye kandi neza, bikurinde indwara z'umutima zinyuranye na za stroke, bikurinde za kanseri kuko tumaze kubivuga, ndetse ko ufite ikibazo cy'amaso bizakurinda uburwayi bw'amaso butandukanye. Ibi byose kubera yuko wariye salade buri munsi. Salade ibikungahaye kuri vitamine C, kuko vitamine C mu mboga no mu mbuto ibonekamo ku bwinshi, ariko iyo dutetse wa muriro utuma igabanyuka. Iyo rero ubiriye ari bibisi bituma ya vitamine C ikomeza kubamwo yose uko yakabaye. Vitamine C iza kwisonga mu kongera umubiri wacu ubudahangarwa. Kugira ubudahangarwa bivuze yuko indwara zaga na mikorobe uzaba urimo kuzirinda. Nta bicurane bya hato na hato, nta kwitsama n'amasinzite bizagabanyuka, ndetse n'indwara nyinshi zifata mu buhumekero uzagenda uzirinda buhoro buhoro, kubera yuko byose wariye salade ya buri munsi. Nyamara kandi ahangaha wibuke yuko mu kurya salade ari byiza kuba wavangavanga imboga n'imbuto by'amabara atandukanye, kuko buri bara riba rifite umwihariko waryo. Nk'urugero, ziriya tubona zifite ibara ry'umuhondo cyangwa se umutuku na orange ziba zikungahaye mu byitwa carotenoide. Iyi ngiyi niyo ihindukamo vitamine A yibigeze mu mubiri wacu. Ibi rero bizatuma umubiri wawe ubasha kwinjiza iyi vitamine ku bwinshi, kandi nayo ifitiye umubiri wacu akamaro cyane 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 mu kusohora imyanda mu mubiri, ndetse no mu kubyimbura igihe wabyimbiwe. Niba wifuza kugabanya ibiro cyane cyane abari ku ma regime atandukanye, ntuzabure salade ku byo kurya byawe bya buri munsi.
kubera yuko za fibre twavuze zizatuma wumva uhaze. Bityo ni wumva uhaze bizatuma mu byo kurya uri burye utinjiza kalori nyinshi. Cyane cyane uzarye salade habura byibuze 30 ngo ugire ifunguro rindi uri bufate. Zizatuma wumva mu nda harimo agacucucucu uze kurya bikeya kugira ngo kalori zitaza kuba nyinshi muri wowe. Mu kurya salade ariko nanone uzibuka iki ngiki. Ni byiza kuba wazishyiraho amavuta ava mu bimera. Ntabwo ari amavuta y'ubuto. Oya. Uzashyiraho avoka, uzafate ibihwagari, utubuto twabyo dukaranze unyanyagizeho cyangwa se inzuzi z'ibihaza zikaranze unyanyagizeho. Aya mavuta azatuma ya salade yawe uriye ibasha gukamura ibyo binyamavuta byiza biboneka muri twa tubuto cyangwa muri za avoka, bityo umubiri wawe winjize ibinure ariko bitari bibi, ibinure byiza. Aho kugira ngo ufate amavuta yandi akomoka ku nyamaswa cyangwa se ku bindi bintu, uzirire salade washyizeho ka avoka, uko tubuto tw'inzuzi, uko tuhagari, bizagufasha. Kurya salade buri munsi bizakongera vitamine K mu mubiri wawe. Iyi ngini niramuka ibaye nyinshi uretse kuba izakurinda kuba wava bya hato na hato, ariko buriya inagira akamaro mu gutuma ugira amagufwa akomeye kandi adapfa kuvunguka, bityo bizakurinda indwara zitandukanye zayafata nka za rubaga impande n'izindi. Twari twavuze yuko kurya salade bikufasha amaso, kubera yuko salade twabonye ko ibonekamo vitamine A ihagije, nyamara si yo gusa, habonekamo n'ibyo twita luteine na zeaxanthine. Ibi ngibi bikaba bigirira akamaro amaso yacu mu gutuma abasha kureba neza, cyane cyane mu gihe bwije, kuko azabasha gutandukanya amanywa agatandukanya nijoro. Nurya salade buri munsi kandi bizatuma imikaya yawe ibasha kugira ingufu. Mu yandi magambo, kuba sportif ni byiza kuba warya salade kenshi, kubera yuko ituma imikaya yawe ibasha gukorana ingufu kandi ntinanirwe bya hato na hato. Nurya salade buri munsi kandi bizarinda umutima wawe. N'ubundi kwa twabonye tugitangira yuko birinda indwara zinyuranye z'umutima. Aha rero by'umwihariko nuko muri za salade za mboga turya habonekamo vitamine BNF cyangwa se folic acid. Iyi rero ikaba ari ingenzi mu gufasha imikaya yawe kandi ikanafasha umutima, aho iwurinda stroke ndetse na za ndwara zindi zitandukanye zawufata. Akanyuma nuko kurya salade buri munsi bizagufasha mu kugira uruhu rusa neza, kubera yuko nuyirya izasohora imyanda mu mubiri. Burya akenshi imyanda yo mu mubiri wacu imbere niyo igiraho igatunguka n'inyuma ikaba yakangiza uruhu rwacu. Rero nurya salade we buri munsi ya myanda yose izagenda isohoka buri munsi bitume uruhu rwawe ruhorana itoto, rugaragare neza kandi rube rukeye. Kandi iyo tuvuze uruhu rwagenderanamo n'inzara ndetse n'imisatsi, byose bizaba bigaragara neza. Muri make ngako akamaro ko kuba warya salade buri munsi. Bikaba byiza uyifashe mu masaha atari aya nijoro, haba mu gitondo cyangwa se ku manywa, mbere y'ifunguro rya ku manywa, cyangwa se ukaba ariyo urya gusa ukayisimbuza ifunguro rya ku manywa cyangwa se irya mu gitondo. Reka ngushimire kuba wadukurikiye ukababanye natwe muri iki kiganiro. Ngiyewe wakikugezagaho nk'uko bisanzwe ni Biramahire François Jasu. Ikiganiro ni ubujyanama kandi nakagaruka. Urakoze cyane. Ciao.